Njye nagushakiye ngo nzajye nkurongora, ntabwo nagushakiye kuzajya ndyama hano ikibuno njyewe unera ikibuno nkande. Genda urongore mama wawe sha. Njyewe urandobora ukavuga ko unyica ureba wagira nta n'ikintu nariye, ariko mwabaye gute? Ariko madamu, njye ngende ndongore mama? Genda sha, umwicundebe. Njyewe ubusa mperuka kurya hano, mperuka kurya rya. Ako madamu, uzi ko wasaze? Yewe, wenda ajya kugukoraho ngo ngupfumbate ugahita. Ariko ubundi ko mbona imvura yawe yaguye, kubera icyo utabyutse ngo uhite uteka igikoma? Iyo ubonye imvura iguye, ntabwo uhita ubyuka ngo ugende ufate ifu uteke igikoma. Nteka igikoma, ifu wayizanye, wayizanye. Hafi hari isi urugo rwanjye ugiye kuruhindura urw'abakene. Nasifiriye cyane, nishimiye kuba naryama mu nda biri gucimya, numva ameze nabi. Njyewe nibyo byishimiye, nibyo byishimiye. Madamu, nawe rero njye mba mbona ugorana. Ubwo se? Ubu wabuze kubyuka nasi, ntabwo washyushye n'amazi umuntu akayanywa ashyira. Sha, uri umukene. Ese amazi, aho kugira njyewe nywa amazi ntabreka n'ubundi gapfira rimwe. None se ubu ngubu turabaho gute muri iyi mvura? Iyi mvura nyibwira ukuntu iri bujye gukena n'ikintu ngenda ndakoza mu nda, nkaho nta rugo mfite. Ariko se wajya wemera ko uri umukene? Nose ndateka iki? Ubwo mama mama uzawe rero njya gutera. Ariko abagabo b'iki gihe ese mwigize ibiki? Ko nakumira hasi moto nk'ubu ngubu uhera unyita umukene koko? Umuntu urarana nawe mu buriri hasi, ubundi kuki urara uneye ikibuno uba ugira ngo bigende gutya? Reba, nta nubwo nagukoraho, reka data, nkukoraho ugahita unjugunya ku ruhande. Ubundi ubwo ngubwo uri kwigira ibiki? None ndakuvuga ngo byuka ujye guteka igikoma, ngo ntave hano. Ababyeyi se mubereye iki? Mubereye iki? Naguma mushinzwe kugenda mushaka ibintu by'amafu kugira ngo abantu banywe ibikoma, abana. Yego, ngende umuntu mukuru, ariko noneho wakanazanye igikoma nanjye nkanywa nkamera nk'abandi bantu. Ariko abandi bagabo ubu ngubu ntabwo abagore babo babyutse, ntabwo bagiye kubatekera akantu ko kunywa kugira ngo bajye kujya mu kazi bafashe akantu. Ariko se kunywa si ikibazo? Ntabwo wahata ko tubyara ngo umwana ngo tuzatumuraza he hano? Nyine narabyanze. None se kuba narabyanze ni ukuvuga ngo ntabwo wagenda ngo uteke Mu igikoma? gihe rero utarabyemera, ntuka nawe unkozeho n'ubwo buzuru bwawe. Sinari numva ngo bunsunutse ubwo buzuru we. Akumada, none se ubwo ngubwo amaherezo ntayawe? Wazasubira iwanyu se bana? Inde inde? Ubwo nyine uzasubira iwanyu. Nese nagushakiye iki? Njye nagushakiye ngo nzajye nkurongora, ntabwo nagushakiye kuzajya ndyama hano ikibuno njyewe unera ikibuno nkande. Genda urongore mama wawe sha. Njyewe urandobora ukavuga ko unyica ureba wagira nta n'ikintu nariye, ariko mwabaye gute? Ariko madamu, njye ngende ndongore mama? Genda sha, umwicundebe. Njyewe ubusa mperuka kurya hano, mperuka kurya rya. Ubu urandutse ngo njyewe ngo ndakagire mama wanjye. Ariko se mperuka kurya rya? Noneho iyi mvura, njyewe icyo noneho icyo kurya ntakibona, mpite nkwereka. Noneho njyewe ndahita nkutashye. Ubu njye ikintu nshinzwe hano, niba utarunakizi uhita ukimenya ubu nonaha, ushinzwe kujya gushaka amafaranga ugahaha ukanzana ibiryo nkateka nicaye hano. Ubwo ngo nzaza. Njye hari ikintu kijya kinyobera iyo wifashe ukambwira ngo ndajya kuzana amafaranga. Reka nkwereke umushinga dukora rero. Wabaye indaya ko n'ubundi ukiri iwanyu wakoraga uburaya, njyewe ndazajya ngushakira abakiriya, umugore mwiza wanjye rwose, aho kugira ngo, kuko urumva nunabona n'amafaranga tuzahita tunabyara. Sha, nari nzi ko ufite mu mutwe, ariko noneho nsanze uri vide. Nyine wowe impamvu bitakubabaje ni uko wifitiye umwana wawe, ni uko ufite umwana wawe. Buriya yaba udafite neza, ariko ubundi uzatarure neza umuzane hano tujye tubana hasi, azajya arara hirya, kuko ndabizi neza neza aramutse abaye ari aha ngaha ntabwo wajya wanga kuzana ibyo kurya. Wowe wajya uhaha, wajya uhaha kugira umwana Cyangwa se ko wawe. njye nyifite impuhwe z'abantu? Nazo mfite, yaba nzifite hakaba hari aha ngaha. Twagize ngo ni impuhwe nagize ku buryo kuba namubyaye yigiriye. Sawa, ubwo nyine mba nabyumvishije, waramufashe umujyanye apfiyo byaza agashanda, none ndebera. Urugo rwawe ruraryamye, nzaza ngira nawe uryame. Ese nta soni ugira? Ubundi ujya unsiga mu buriri ujya gushaka amafaranga. Njyewe nzongera no kuza saa 11 ziza zikugeraho uri hano mu buriri, uzaza ureba ibintu ngukorera. Ngiye. Ntabwo wigize ibiki, wagize agane uzibeshya no kubona urutoki rwawe runankoze byo byonyine. Ese ko mukora? Ah ah, vaho. Ese ubu kuko kera nagukoraga ukenda? Ya, ni kera nyine, ni kera. Ubukene bumeze nabi. We, ese ni iki nashyizemo? Ese wagurishije isafuriya imwe? Isafuriya imwe? Ese ubwenge ufite bukumariye iki? Nose uyu munsi nitugurisha isafuriya, ejo tukagurisha iyindi, ejo isahani, ejo ikiyiko, ese ejo hazahita hajyaho matora, ubundi akurikiyeho igitanda, ikiringiti, imyenda. Uzaba usigaye he? Ni sawa, nanjye nshimye ko ibyo ngibyo uri kubivuga, nta n'ukwezi kunze kugiye kurangira nzaba ndeba. Njyewe ibyo bibazo ntukajye ubimbwira. Ugomba kwishyura inzu, ukamenya kumahira nabyo. Ese kuba ibibazo byawe byo mu mutwe, kuko numva ubu binshyiramo kandi icyenda. Ikibazo kandi ni iwanyu bashutse. Oya. Umunsi Muri ibyo bambwira ngo byose. Nimushake, ngo nimara kugushaka ngo bazajya bampereza icyo nshaka cyose. None ndebera n'ubu bakaba batarazana. Ngo icyo ushaka cyose? Iwanyu kwezi ibijumba wajye kubizana. Umva, ntabwo nari meze ku ishyiga ku buryo bakumatiraga, ahubwo ashaka ibindi. Batakumatira? Ntabwo nari meze ku ishyiga we. Mukuru wawe ntabwo ari iwanyu? Si uba naje nkagutetura nkagutwara? Nuko waranteture, warakoze. Harya ubwo hano ndi kuhakora iki? Ndi kurya neza, uburiri bwiza ndyamyeho, umwenda mwiza nambaye. Wasubiye si iwanyu ukajya kubirya, ukajya no kwambara. Naho ugomba kujya ukora, ugakora, ugakora, iyi miti do ikagenda ikiregera rimwe. Ariko madange, reka nkubwize ukuri wanjye, hari ibintu njyewe mba ndikura nkumva binteye iseseme. Iyi mvura irakiza ike, ntangire ngo ngiye kujya gushaka akazi, ngere nta n'ikintu ushyize mu nda. Madange, murazi mba mbona utanuzuye. Ahubwo agira vuba ike, igitonyanga cya nyuma gikubita ku ibahata, wabyumvishe, ku buryo urahita usohoka mu minota ingahe bajya kubona wanahashye, kandi ukaza ukanabiteka nkaryama, reka. Nkakuye iwabo karagize, none kamaze kuzana ibuno gatangiye ku Umva ko nsakuriza, ibuno riri. Ese buno umuntu azana ibibuno atari? Igituntu kirananye. Cyamaze si rw'imbwa ngo bimarire iki? Ambujije ibitoki mende, njye ntukajya umbuza we amahoro. Ese we mba ndi gukora ugatangira ukisimbutsa? Nisimbutse se? Ntitusimbutsa. Urabona wese, ubundi uri igiki? Wowe umugabo. Kawe unyumvira, ni ukuri kumwe ntabwo ndi umugabo. Kubera iki? Wowe wankurikiye ugiye uvuye iwanyu. Njyewe nari nzi ko hari n'icyo ufite, none nta n'igiki iwe. Aka kanya ngiye gushaka umukiriya w'isafuriya, umukiriya w'isafuriya aza yitware ni neza telefone. Byose ukoresha telefone? Izo telefone yawe. Reka, kuva ryari ukoresha telefone yanjye? Umva, uribeshya, ugira isafuriya ukura hano. Ariko nyine Icyo cyo ukimenya, ugomba kujya ujya gutunuka amaboko yawe akaza yavunagurika. Ibintu byo gufata ibintu, ibikoresho byo mu nzu we, ugashaka kubitanga, turabipfa. Tuza wowe, tuza. Nizere ko atari cyo ugiye kumubwira. Abo b'iki gihe bigize imbwa, imbwa nyakabwana. Alo, Kagwingi, alo, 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 sha mu buriri, alo, alo, yego, oya, nari twari twicaye mu gikoni, twari dutetse ka mukara. Madamu yari yagiye mu nzu kuzana isukari. Iyi mvura ko imeze nabi, ubu wowe uri he? Ku kabari nkagusanga se? Mbwa uri ku kabari kwande kwa hodari nkagusanga se? Umugore ari mu nzu, ntabwo yakumva ibyo ndi kuvuga. Umva, wanshakiye umukiriya w'agasafuriya, mwana. Yego, nshakira umukiriya w'agasafuriya. Iyo telefone. Yego, ako madamu, ngiye mbona nawe ufite ikibazo. Igenda kwiyamye, nakubwiye ngo ntunangire ibikoresho byo mu None nzu. se urambwira gute ko umuntu ari bwirirwa akanabura? Gutetse icyayi we, nabuze n'amazi yo kunywa, gutetse icyayi. Ariko se Kiri! kwihagararaho ntabwo ari byo. Kinzanire nywe, ngo urajya kuza. Isukari iri he? Wajya uvugisha ukuri, kuko uvugisha ukuri n'ubundi nibaguseka kuri imbwa, n'ubundi ntabwo umuntu ajya guseka umuntu ikintu akimubona kiba gikururukaho. Nyine reka nkubaze, mbure kwihagararaho. Urihagarara se? Wihagararanye iki? Ceceka, dore arongera hano. Ndavugira. Fatira, fatira, yego, wamufatiye. Yego kagwi. Sanga mu rugo nyine. Sanga mu rugo. Umva. Ni kanini mwana, harimo akantu ntabwo kabura mu ebuka. Ese ndasubiramo inshuro zingana? Wambabariye naguserereza. Urafata isafuriya yo mu nzu, ese none ubanza nta bwenge ufite? Si ubwo wagiye wumvikana. Ninde se Ese reka wumvikana? nkubaze, ntabwo uzi ko Ese reka nkubwire, dufite amasafuriya abiri, nugurisha imwe harasigara angahe? Wivuga amagambo menshi, ngenda ndaje ndayigurisha ku buryo n'ikindi gihe nawe ngenge kuburara mfite. Baravuga ngo ukina ufite itungo rikakugoboka, cyangwa nzakata rwawe ngewe nuko batakugura wowe, ahubwo ndakuragira umushinga w'uburaya wangiza ukanga kuwukora. Ubundi ko isafuriya nazo mbona arazagiye he? Ah, nazibonye sha, ndacakaza. Madamu, ibi ni ibiki? Madamu, usigaye wowe izi ni inzaratsi. Madamu, watetse ntiwambwira ko ushaka. Reka ndagukunda, mba nagusigiye, nakubikiye, ngaho irire, reba reba ariko. Ese kuki utari wabimaye? Oya, mba nakubikiye ariko. Ukarinda kugereka. Ese ubu nawe bubipfundura, urabizi hano tugira imbeba. Ubu iyo mbere iyo nashaka akantu, ubu iyo ziza zigapfundura ugasanga zabibyiniye. Mwumve ngo urambyaye ahubwo. Ndagukunda reka. Urumva madamu, uko urankunda n'akandi kugira ngo aho urankunda. Ndagukunda, mba nakubikiye shushe. Reka, ubu se ubu ngubu watumye mera mu gitondo mvuga amagambo nyine, urabona imvura iri kugwa. Se shu wowe, cyamba njyamo n'akantu ko gutebya reka. Eh, kandeba akayiko. Ayaga mwana we, uraryama nawe? Yirire. Ntiwahise tugasangira? Njye nariye nakubikiye. Eh, wariye, ngiye kurira mu buriri n'ubundi ni ubwacu, si turi Nta kibazo. Ubu twe turi nk'abasiribateri. Irire wawe. Ubu twe turi nk'abasiribateri. Kati beza. Turi abasiribateri. Impamvu twe turi abasiribateri ni ukuri kw'Imana pe, njurumbikiye. Ndakubikira wowe. Aburi izi ko iyo nshonje ndetse numva ndwaye. Nakubikira ariko. Iyo nshonje mba numva ndwaye. Reka ndagukunda. Oh, manipulate ọmọ mi, you pretended as if you love her. Yeah! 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 Biza. Ese madamu. Bye. Madamu, ibinuze by'imyembe. Oya, byavoka. Ese ubu ibi bintu ubinkoze kugira ngo ngunguke? Ujya inde. Nyine ubinkoze kugira ngo wunguke iki? Byagukunda. Nyine ubinkoze kugira ngo wunguke iki? Nashakaga ninjye ukizi. Mbese kuko ari imyembe ntusige. Inde. Byo tuntu mba nadutundukiye, nzaza mbirya uza usange none pe, ahubwo ubone ibyo nariye. Yego mwiriwe. Kanza nkurebe, kanza nkurebe. Eh, ariko ntacyo, ngwino mu nzu, ngwino mu nzu. Suni. Eh, nubwo basuni. Wabyumvishe kaje. Ubwo ndakubwira. Kwiya ndaje ndamugusererereza mu maso ugazingura umugabo wawe, ndaje mugusererereze mu maso wumve. Hanyuma noneho wowe uri umugore wifata ugashyira ibibuto mu munoze, ibibuto by'imiyembe, wangiza ukajya kubitega umugabo wawe. Noneho ubutaha uzasangamo ibyavoka ukwica, none usanga nanariye nanayogeje amasafuriya ko byumva kazi ko ngewe naje gukina. Arayitwara gutya wowe, ibyo byo kunza nawe ibintu by'imikino. Kwanza tucika tureke ko ibi bintu wowe wabirwa wabirya. Ndakwiyamye, ntumenyane natagukubita nkakujwigereza. Wabiguha wese wabihiye nawe bireze. Kamanze nkubaze, kamanze nkubaze ikibazo. Bino bintu wabiguha wowe wabirya, wowe wabirya na wowe wabirya. Nawe birya iyo wisajije, uzi ko iyo wisajije wajya ngo undusha imbaraga, we nta mbaraga undusha. Ndakubaza, ibi bintu wowe wabiguha wabirya. Wese wabiriye. Ubu wabiguha wabirya. Mbese nabikubikiye. Hanyuma wajya kubimbisha njye, ntabwo turi gushwana. Reka nze sunika cyane, sunika gira ariko ubundi ndakubaza, ibi bintu wabiguha wabirya. Ese ndakwiyamye. Nyine wowe wabirya. Oya. Ese ushobora Ushaka we Madam, ntazajya kundusha imbaraga wowe, siko ndeba wisajishe wowe. Wowe mu minsi Ah! gutangije iwanyu Indi. nubona Akira. Madamu, garuka uzamenyera cyane ntata. Umva, reka nkubwire we, nanjye nakwica. Akira, uzanyirukane. Enja se, enda. Nkure hako akaboko cyangwa mpite nkwigerera. Niyereka. Ceceka, isafuriya ninjye waziguze, nta nubwo ari wowe. Reka. Noneho uzamure n'amazuru mpite nkwereka. Reba. Mpite nyakurura. Boshi. Noneho wibeshye. Reba ubwo. Ese Ubwo madamu, rero madamu, uri kumenyera njye mbanze mwondagure, mwondere aha ngaha, mwondere mu rugo rwanjye, mpite munige, mpite nkwica. Umva. Njye Ushobora nakurangiza. kunkozaho urushyi rumwe rumwe rwonyine, ugahita ubona noneho ko nsigaye ndi shitani. Se uba ubona wowe undusha imbaraga? Mba nakwihore nawe ukajya. Aka kantu nzakanige, njye nzakunige, mbanze nkwereke ko najya nyine nzagukuremo nyababyeyi. Njyewe njye nzagukuremo nyababyeyi. Ariko madamu, reka nzakunogonoremo nyababyeyi kugira ngo uhite wemera. Madamu wamvuye, madamu wanditse, njye kuko umuntu ugiye kuryama. Madamu wanditse, madamu wanditse, njye madamu aranyishe we. Ariko wa mugore we njye aranyishe. Uremeye se? Madamu, uziko njyewe, madamu, nzakunige, nzakunige. Ibeka inkoreho. Njye nzakwica, nahuye mbwe, nzakwica. Kica nyoko. Waba byiwe ukomeje kunduka amase gusa. Madamu, ushaka kunywa kunyica njyewe? Ariko reba umuntu twashakanye avuga ngo sinzagukubita, sinzagukubita. We none n'iyi shusho yawe iri kunkoraho. Mvaho vuvoge, yego. Isha wowe. Bijya ishyano bahita Ibeshye ndakwitabira njegera ngo we ibitabo by'iki gihe byataye umutwe, nta bwenge, nta muco. Sha wowe, nzagusiga. Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Waje? Naje, naje. Wowe nta kuza ureba no kuza upfa guhuragura uhuragura, uri gukindagura urugi rwa Wihangane, ntabwo nari nabyiteguye pe. Ngaho mbwira, ufite gahunda? Oya, njye gahunda ndayifite. Ariko byibuze umeze neza? Oya, ameze neza. Ko numvaga se mo imbere mwami mwakoresheje igitaramo, byari byagenze bite? Cyangwa sha umugore agukoze mu bwana? Ngo n'ibyo uje gukora, ibindi ntabwo bikureba. Uri kumva neza we na Nta None kibazo, wowe ucunganwe n'umunwa wawe. Amafaranga urayafite? Amafaranga njye ndayafite. Ceceka. Wibuka cya gihe Ceceka. twagurishaga urumogi ko amafaranga ndayabitse? Amafaranga ahubwo se wowe uracyayafite? Uracyabicuruza se nka mbere? Ndayafite, ni ukuvuga Eh, reka kamara mubwira azanye. Nta kibazo, banguka, inda nanjye zimereye nabi. Niko nyakugura amabona ya nyoko, ni wowe uje kugura isafuriya. Ariko se mada, ko numva uramutse nabi, byagenze bite? Uraza unuye umujinya Ceceka, wawe wumvira n'umugabo umugore wawe. nabi wanjye ugeraho. Wonyita ingegera, utanyubaha ukagenda umunyamafaranga. Umugore wanjye amaze kunywa ka cyayi, umugati, uriya mafaranga twari dufite nahise nza ngurira umufuka w'ifarini. Numvaga se wagira mwapaga ibiri. Oya, umugore wanjye aba yahaze, aba yahaze. Aba. Aba yambaye. Gukanda mu Uzanwa n'icyakuzanye, ibindi bitakuzanye ujye ureba hirya. Ngaceceka ziba nako, ceceka, ugabanya amagambo. Hano ni iwanjye, ntabwo uterana amagambo n'abaje kungira iki. Ni amafaranga angahe wowe? Hano nirebere ko hari ibiryo birimo. Umuntu wabangiriye isafuriya. Kumba none yewe kurungura. Ko ntanayikoma mabyiwe. Yigurisha nyine, yigurisha. Kuko wajya ntabishaka, ntabwo twabyumvikanyeho, cyangwa nawe wabwiye ngo zakubanya nyinshi. Byaranagaze. Ujya fata mu isafuriya, ntabwo ari ije gushaka se. Dore mbanza nkwe kano ka tuno tuzi twasigayemo aha ngaha. Uzi guhungahunga, ariya ni amazi twatekeshaga ka cyayi. Kandi koko biranagaragara, harimo ka cyayi kari guhumuramo. Aba shaka nzongera kurya capati. Byagenze Uriya bite? muturanyi, uriya muturanyi nawe aguze imodoka, ariko ari guha aca madamu we yanze ko tuyigura, ngo ntabwo ashaka ko. Ako se ubundi iki kigore cyakugeza kure? Niyo waba ufite amafaranga. Ikigore ni iki nyoko. Kigore nta kintu Ikigore ni cyakugeza. nyoko. Uracyumva? Kagorama amazuru wamabyiwe wanjagerawe wakigwaryiwe worore, numbwira ngo ikigore ni nyoko, ikigore ni mama, mama ni nyoko. Duha amafaranga y'isafuriya twigendere, sibyo madamu? Oya, wowe jya ubansuzuguza. Ni amafaranga urama ngayo, vuga, nta mwanya mfite wo Ikigore uko numva kiba cyateye ubu mu buriri kimera gito nicyo gukubita n'inkongi mu mutwe. Reba ibyakuze. Nzamura ahubwo. Ibyakuzanye. Bagukubita urushya amenyo nkayakuramo. Kandi abantu bajya gukubitwa Nta nubwo n'impamvu. kajya koga mu kanwa. Ese imbwa ziracyazerera ahantu hose? Iyi safuriya iracyari nzima. Burya njye nakubwira, iyi safuriya iracyari Genda. nzima. Ubutaha uzagaruke uzi icyo uje gukora. Isafuriya ko ariyo waje kugura, waje kugura gutera amagambo hano? Ngaho mbabare, mbabare, ntabwo nongera. N'undi munsi nakubajije ngo urama angahe, madaba duha angahe, angahe? Ariko ndakubaza ubundi gute ku bintu byangera rero? Aka kagabo kazanye umuco mubi, kandi buriya bajya gukubita ni nk'aba ngaba, urabona ngo karangiye. Cyancwira mu maso ra, ca hano. Ese ubundi nagira umugabo w'imbwa, Imbwa ni- inshuti ze zo zaba zimeze? Imbwa ni papa wawe. Nk'ibyo- Injiramo, injiramo. Si nk'ibyo byo. Injiramo hano. Oya, reka Injiramo hano. Reka mubwire paturo. Ngiye gukubitira akagapfuma. Injiramo hano, injiramo hano. Nawe ngiye ari. Mugendane mwese none. Ubwo se madamu, ko nawe ugashyirwa hasi ubu ngubu, akantu nkoze gatoya ubu, akantu nkoze gatoya niko gatumye utera hejuru. Ah! Yewe, yewe, ah, yewe, yewe, yewe. Warugore uzi ko urundishije urugi wamabyiwe. Ubona ni nyoko, umbabarire. Nakudihuta utanginisha nkahita nkwa. Wapa TV show, ahe oyego ngwiki. Wapa TV show, umuriro. Wapa TV show, bone wabo, ahe oyego, bone wabo.